Ikaze nanone kuri YouTube channel yacu Traffic Rules, amategeko y'umuhanda. Turakomeje rero kugira ngo tubagezeho uburyo ibizamini bigiye kuzajya bikorwa. Ntabwo biratangira mbibibutse, ni kugira ngo mubimenye. Tugiye kureba ikizamini cyo gutwara ipikipiki cyangwa moto. Hari ibizamini byinshi byagiye byiyongeramo, tugiye kurebera muri iyi video ntoya, ndetse ntibizabatungure mube mwaramenye uburyo ibizamini bizajya bikorwamo. Uko ikizamini cyo gutwara ipikipiki gikorwa gite, ibyo tugiye kureba rero. Ikizamini cyo gutwara ipikipiki, ugikora atangira afite amanota 100%, agaragara mu gakoresho display device kari ku ipikipiki, gashinzwe kugaragaza ayo manota. Iyo amanota agenda agabanuka bitewe n'amakosa agenda akora, iyo ageze munsi y'amanota 80 uba utsinzwe. Amanota yo gutsindiraho ni uguhera kuri 80 kugeza ku 100. Bivuze ngo nugira 85 uzaba watsinze. Kwiyandikisha nk'ibisanzwe nibyo bibanza ku bizamini byose. Usanga ukora ikizamini aba yariyandikishije ku rubuga rw'Irembo, asaba gukorera ikizamini muri iki kigo. Akigeraho binjirira babanza kugenzurwa ko ari kuri gahunda yo gukora ikizamini kuri iyo tariki n'iyo saha. Mbibutse ko biyandikisha ku kizamini muri video zabanje ibirimo. Iyo basanze uri kuri gahunda yo gukora ikizamini uwo munsi, uyoborwaho ugomba kwiyandikishiriza ko wageze ahakorerwa ikizamini, kugira ngo ujye kuri gahunda banamenye yuko uri bukore. Ukora ikizamini iyo ageze aho biyandikishiriza yicara ahabugenewe agategereza, areba ku nsanganyamashusho televiziyo ziba ziri aho imbere zerekana amazina y'abategereje gukora ikizamini. Imbere ye kandi haba hari ameza afite nimero. Iyo izina rye rigezweho rihindura ibara ryari ryanditseho, hakiyongeraho nimero y'ameza y'aho ajya kwiyandikishiriza, kugira ngo bamenye yuko yaje gukora ikizamini. Igikurikiraho rero, kubonana na muganga. Kubonana na muganga ni ikiyongereyemo. Ukora ikizamini iyo amaze kwiyandikisha ajya kubonana na muganga, akamusuzuma cyangwa akemeza impapuro ukora ikizamini yahawe na muganga wa leta wemewe. Akareba niba nta cyamubuza gutwara ikinyabiziga. Ayoborwa aho ajya gutegereza ikizamini cyo gutwara moto. Iyo muganga asanze hari impamvu ituma adakora ikizamini, agirwa inama yo kubanza kwivuza, kugira ngo ubutaha azaze ku kizamini nta mbogamizi yamubuza gutwara ikinyabiziga. Uko ikizamini gikorwa rero, tugiye kubirebera hamwe uburyo ikizamini gikorwa. Ukora ikizamini ageze ahagenewe gutegereza kugira ngo atangire ikizamini cyo gutwara ipikipiki. Areba ku nsanganyamashusho televiziyo iri imbere ye yerekana amazina y'abagiye gukora ikizamini cyo ku kibuga n'uko bakurikirana. Iyo amaze kwibona rero aba ari ku rutonde rw'abari bukore ikizamini. Ukora ikizamini iyo izina rye rigezweho ayoborwa n'umupolisi, akerekwa aho agomba gutera igikumwe cyangwa agasinya kugira ngo ajye aho batangirira ikizamini. Iyo umaze gusinya rero bakuyobora aho ujya gutangirira ikizamini. Umva ko biba byagezweho gutangira. Ikizamini cy'ipikipiki kigizwe n'ibice 4 ari byo: kunyura mu munani, guhunga inzitizi, kunyura mu kayira gafunganye, no guhagarara bitunganye iyo bita emergency stop cyangwa demarrage. Demarrage yo yari isanzwemo. Ukora ikizamini arangiza igice kimwe akomeza ku kindi kugeza arangije, kandi ikizamini cyose gikorwa iminota 3. Ukora ikizamini iyo ageze aho batangirira ikizamini ahabwa ipikipiki, yamara kwitegura akavuza ihoni kugira ngo ahabwe uburenganzira bwo gutangira
Iyo arengeje amasegonda 30 atarahaguruka kandi yahawe amabwiriza yo gutangira, ikoranabuhanga rimukura mu kizami ako kanya. Bivuze yuko iyo utatangiye uba ukuwemo. Ikizami cya mbere rero ni icyo bita kunyura mu munani, iyo bita 8 course. Murayibona. Uko ikizami rero gikorwa gute? Ukora ikizami asabwa gukora ibi bikurikira: kunyura mu cyerekezo cyerekanwa n'ibyapa bishushanyije hasi, kudakoza ipine ry'ipikipiki ku mirongo yo ku mpande, gukomeza gukurikira icyo cyerekezo ariko ntakure ibirenge ahabigenewe, gukandagira ku ipikipiki mu gihe kirenze isegonda rimwe. Uko amanota akurwaho: hari amakosa, urabona kudakomeza mu cyerekezo gitegetswe, ikoranabuhanga ritari kuyagukuraho, gukomeza ku murongo ubujijwe, ikoranabuhanga ritari yagukuraho, kudaca indangacyerekezo, ikoranabuhanga naho ritari yagukuraho, kudakuramo indangacyerekezo ibumoso mu masegonda 4, ikoranabuhanga riraguhana, kumara amasegonda 30 utaratangira ikizami, gukurwaho amanota uhita utsindwa, gukora ibirenge aho bigomba kuba biri. Ikoranabuhanga urabona ko rihita ribibona. Noneho guhunga inzitizi cyangwa zigzag, iki nacyo ni ikizami gishya rwose kandi murabona ukuntu giteye na metero zigiye zirimo ni nyinshi. Uko gikorwa rero, uko ikizami gikorwa gute? Iki cya zigzag ni gishya. Ukora ikizami asabwa gukora ibi bikurikira: gukomeza mu cyerekezo cyerekanwa n'ibyapa bishushanyije hasi, kudakoza ipikipiki ku mirongo yo ku mpande, kutanyura hejuru y'imirongo y'inzitizi kandi ntakure ibirenge ahabigenewe, kudakandagirwa kw'ipikipiki mu gihe kirenze isegonda rimwe. Ubwo niko ikizami gikorwa kugira ngo unyure muri zigzag cyangwa amanota. Rero tugiye kureba uburyo amanota atangwa, amakosa uburyo ahanwa. Kunyura hejuru y'inzitizi, ikoranabuhanga ritari gukuraho amanota, gukora mu mirongo yo ku mpande, ikoranabuhanga ritari gukuraho amanota ugakomeza ikizami ariko no gukura ibirenge aho bigomba kuba biri. Ikizami cya gatatu ni ukunyura mu kayira gafunganye narrow cyangwa guca mu makona, ibyo bita kona. Uko ikizami gikorwa gute rero? Ibyo tugiye kureba uburyo icyo kizami gikorwa. Ukora ikizami asabwa gukora ibi bikurikira: gukomeza mu cyerekezo gitegetswe ntakore ku mirongo yo ku mpande, kumara amasegonda 7 cyangwa arenga mu kayira gafunganye kuva ipine ry'imbere ryinjiye cyangwa kugeza ipine ry'inyuma risohotsemo, kudakura ibirenge ahagenwe, gukandagira ku ipikipiki mu gihe kirenze isegonda rimwe. Uko niko ikizami gikorwa. Urabona ko ari uduce 3 ugomba kubahiriza mu gukora iki kizami. Amanota rero akurwaho gute? Kunyura mu kayira gafunganye munsi y'amasegonda 7, ikoranabuhanga rigukuraho amanota. Gukoza ipine y'ipikipiki ku murongo wo ku mpande, ikoranabuhanga riyakuraho, ndetse n'ayo makosa 5 mubona. Guhagarara rero bitunguranye na emergency stop cyangwa demarrage yo yari isanzwemo. Uko iki kizami gikorwa gute rero? Ukora ikizami asabwa gukora ibi bikurikira: kurenga ku murongo batangiriraho ikizami ari munsi y'umuvuduko wa kilometero 25 mu isaha, kongera umuvuduko akarenza ibirometero 25 mu isaha nyuma yo kurenga umurongo batangiriraho. Ibi bintu bigomba kubahirizwa kuko iyo ucyatsa moto ugihaguruka ugomba guhagurukira mu muvuduko uri munsi y'ibirometero 25 mu isaha. Wamara guhaguruka ukongera umuvuduko ukihuta
ukajya hejuru y'ibirometero 25 mu isaha. Iki kirumvikana cyane. Kwinjira aho bahagarara atari munsi y'umuvuduko w'ibirometero 25 kandi igihe uhagaze ntakure ibirenge cy'iburyo aho gikandagiye ku ipikipiki. Ni ibisanzwe ibi ngibi. Amakosa rero n'amanota uburyo akurwamo. Gutangira ipikipiki uri hejuru y'umuvuduko, ikoranabuhanga rihita rigukuraho amanota. Kutagendera ku muvuduko uri hejuru y'ibirometero 25, ikoranabuhanga nabwo riraguhana ndetse n'ayo makosa yose murebaho. Andi makosa: kuzima kw'ipikipiki, gukurwaho amanota n'ikoranabuhanga ariko ugakomeza ikizami. Gusimbuka ikizami, kudakurikiza ibizami mu buryo bikurikirana, ikoranabuhanga riraguhana. Guteza impanuka, umupolisi ahita aguhana nawe kandi ugahita utsindwa. Murakoze rero, mugira ibihe byiza.